Alright, mbanje gusuhuza Abanyarwanda mwese muri rusange, abakobwa, abakecuru, abasaza, abagabo, mbese n'urubyiruko, ndabakunda cyane. Mwah. Ni MC Makenga cyangwa se DJ Neoji wamamaye n'iki ni Ruzungu wa Gwan. Ndabakunda cyane ku mutima wanjye, ewana umutima waramenetse fo. Abantu bakoze sub kandi mwese kabisa mbakuriye ingofero. Uyu munsi murabizi muri ino minsi ndimo nabateguriye ikiganiro cyitwa Bakebure, Bakebure aho hakeburwa ibintu byinshi cyane bitandukanye wagwane. Uyu munsi rero ikiganiro ngira ngo mugire inama umutarama w'inshuti yanjye, wangiriye inama, wangishije inama kwanza, arambwira ni basaza hanze hano ibintu bya divorce birimo biraca ibintu, urakunda umuntu ugasanga n'iki n'iki. Hari umutipe rero wangishije inama uherutse gukora ikintu kijyanye n'igikwe muri iyi minsi, birangira umusisita bakundana nyine barabana bakora ubukwe, umutipe ariko akagira akazi ko hanze ko kujya kugira ngo ashakishe imibereho. Umubebi aramuzana amushyira mu rugo barakubana, akajya amupigira buri kimwe cyose nk'umugabo mu rugo, akajya aza muri weekend kuwa gatandatu. Noneho hakaba hari indi nimba nabyita bimwe bya uwo bakundanaga kera bakaba bagikomeje gukururukana ariko umugabo atabizi. Ubwo noneho mugiye mushyire muri comment mumugire inama nyine, kuko yarabingejejeho ndavuga ati reka ndeke kubyihererana bibagezeho, sibyo? Arangije umutipe umugore, hari message yajyaga avugana n'uwo mutipe ngo ese mvuge mu ijwi ry'uwo mugore nyine, allô chéri, wibaza ari kwita chéri utari chéri we, barabanaga barakundanaga mbere. Allô chéri, ese waba ubizi yuko bya bintu atarabimenya? Ntabwo arabimenya rwose ko inda mfite atari iye. Uranyumvira nk'ako kantu, umugabo ari guhiga ibirayi, noneho wa mujama bagiye gukora igikwe, uwo bakundanaga mbere barabanje kugira uko bigenza wagwana nyine yarakubiseho. Arangije umutipe aza kuza muri weekend, umudamu ntiyari abizi ko ari buze, phone ayisiga mu ntebe ajya guhaha ibirayi uwo munsi. Umugabo nk'umugabo uje mu rugo iwe nyine aricara mu ntebe afungura televiziyo, arangije amaze gufungura TV abona telefone aragenda, harimo akamessage ka sound umutipe yari yamwoherereje, aramubwira ni rero uko byagenda kose ugomba kuzikina neza, iyo nda nyine ntazamenye ko ari iyanjye, ntazabimenye ni kandi ndacyagukunda. Umutipe abibonye umutwe urazunguruka, yibaza uburyo akoresha imbaraga zose ngo umuchéri we arye abeho babeho neza. Arangije umutipe ahita afata ya record ayishyira kuri flash ayirya kopi, aravuga ati nzabimubwira umunsi tuzaba twicaye mu ntebe dutuje nta kibazo na kimwe, tumaze kurya tumeze neza, nyishyire muri ampuri hariya. Noneho yangishije inama arambwira nti muhungu Neyoji Makenga, MC Makenga twabanye kuva kera, ibyo bintu mbikoreho gute ko umugore numva yahise amva ku nzoga kandi namukundaga mu gihe atwite inda itari iyanjye. Ngaha hasigaye rero ikiganiro cyo nakagaruka ni MC Makenga cyangwa se DJ Neyoji wamamaye, the big boy, the big house bro. Wabyanga wabyemera, kora share, comment, subscribe hasi aho ngaho ruzungu, ubundi ugire inama uyu mutaramu, sibyo? Ndabakunda cyane, ikiganiro cyo nakagaruka, ikiganiro ntibakebure, nawe niba ufite ibyo ushaka kuvuga karibu ni gahunda, sibyo? Ndabakunda cyane.